Niba mushaka kuguma ku isoko rya Yesu, nimugwize imbuto kuruta uko mwabwiza impano. Impano zigira abasimbura, ariko imbuto nta umuntu uzisimbura. Umuntu araza agahitinga tugashaka abahashi ngo korari zacu zamamare, tukavuga tuti nuhe mukobwa waza hana akajya Remera yose akayititiza. Akaza akadutitiza umwaka umwe, akadutitiza ibiri, akadutitiza itatu. Kuwa kane ugashaka imbuto ukumva ngo yaseseye ahantu. Abarokore rero icyo bakundira muhita mubivuga. Mumwihanganira umwaka umwe, ibiri, itatu, ine, arimo arasatura. Kuwa gatanu mutuzi ko twamubonye Gisenyi yambaye shushu A shushu B. Kubera ko ikinyejana cyacu gidusaba gusirimuka, umanukana impano i Kigali ukayijyana i Gisenyi, imbuto ukazisiga muri chambrette yawe. Ijwi urarigendana. Sengesho y'iminsi 40. Icyo gihe nta ndirimbo zakoze, nta n'ubuhanuzi Yesu yari afite ijambo gusa. Ngo yaramwegerera aramubwira ngo none ndabizi ko uri umwana w'Imana kandi urashonje, fatira ibuye urihindura umutsima. Ngo Yesu aramureba arambwira ngo Satani we, handitswe ngo umuntu ntatungwa n'umutsima gusa, ahubwo atungwa n'amagambo yose. Hari ibintu uzanesha utahanuye, hari ibintu uzanesha utaririmbye, hari ibintu uzanesha utahanuriwe, hari ibintu uzanesha uteretswe, ubinesha kubera ijambo ry'Imana. Kandi umuramyi mwiza, umurese uri mu ijuru, ibintu byose biriho byaremwe n'ijambo ryawe. Twumvise abaririmbyi batwibutsa ngo barirahiriye yuko aho kugira ngo ijambo ryawe ridahama, isi n'ijuru byashira, ariko ijambo ryawe rikagumaho. Mana nuhabwe icyubahiro. Muri iri teraniro ongera uvugane natwe, koresha umukozi wawe, turwanije imbaraga zamurwanya mu izina rya Kristo. Muhindura akanwa kawe, muhindura igikoresho cyawe. Dusengeye iri teraniro, ureko umwuka wera risure, azura abapfuye, akangura abasinziriye, akiza abarwayi, yubaka abasenyutse, arema ibisubizo by'ibibazo biri hano, arema ibisubizo byifuzo biri hano. Data wa twese, uri Imana ishobora byose, uri Imana ishobora byose. Muri iri teraniro ongera witamurure, ongera witamurure, ongera witamurure, ongera witamurure, ongera ubohore, ongera ukize, ongera ureme, ongera ubesheho. Muririmbyi yaravuze ngo ni wowe ufite imbaraga zihagije, ufite imbaraga zihagije, ufite imbaraga zihagije. Jehova ufite imbaraga zihagije, Jehova Nisi ufite imbaraga zihagije, Jehova Shalomo ufite imbaraga zihagije, Jehova Jire ufite imbaraga zihagije. Mana muremyi wa byose ufite imbaraga zihagije. Data wa twese, imbaraga zawe zirahagije zo gukiza buri mutima, imbaraga zawe zirahagije zo gukiza buri bugingo, imbaraga zawe zirahagije zo gukiza buri burwayi, imbaraga zawe zirahagije zo kwirukana umwijima, imbaraga zawe zirahagije zo guhoza imfubyi, imbaraga zawe zirahagije zo guhoza abapfakazi, zo guhoza abarira, imbaraga zawe zirahagije zo komora ibikomere, imbaraga zawe zirahagije zo komora inguma, imbaraga zawe zirahagije, imbaraga zawe zirahagije, imbaraga zawe zirahagije zo kumenagura ibihome, imbaraga zawe zirahagije zo kuritagura ibihome, imbaraga zawe zirahagije, imbaraga zawe zirahagije. Muri iri teraniro wongeye kuvugana natwe ko imbaraga zawe zihagije, wongeye kumbwira ko imbaraga zawe zihagije. Ndabyemeye, turabyemeye, imbaraga zawe zirahagije, turabyemeye, turabyemeye, turabyizeye, imbaraga zawe zirahagije. Zirahagije,
zirahagije, zirahagije, zirahagije. Wongeye kuvuga ko imbaraga zawe zihagije. Uyu mugore umubwiye ko zihagije, uyu mugabo umubwiye ko zihagije, uyu mukobwa umubwiye ko zihagije, uyu musore umubwiye ko zihagije. Nta musozi wa resista imbere y'izo mbaraga, nta musozi wahagarara imbere y'izo mbaraga, nta nyanja yahagarara imbere y'izo mbaraga, nta zindi mbaraga zibaho zahagarara imbere y'imbaraga zawe. Zirahagije, zirahagije, zirahagije. Ukomeje kuvuga yuko zihagije, urongeye uvuze yuko zihagije, urongeye uvuze yuko zihagije. Haleluya. Urambwiye ngo nimbwire iri teraniro ko imbaraga zawe zihagije. Ndabivuze, zirahagije. Mbisubiyemo, zirahagije, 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 zirahagije. Nta muyaga, nta nyanja, nta musozi byahagarara, nta muntu, nta butware, nta mbaraga byahagarara imbere y'imbaraga zawe. Zirahagije, zirahagije, zirahagije. Nta nama, nta mbunda, nta misire, nta bombe, nta muntu ubaho wahagarara, wahangara kuzihagarara imbere. Uravuze ngo zirahagije, wabisubiyemo ngo zirahagije. Ngo uyu muntu namenye ko zihagije, uriya muntu ngo namenye ko zihagije, uriya muntu wari wihebye ngo namenye ko zihagije, uriya muntu wari uri kurira ngo namenye ko zihagije, uriya muntu ngo wabonaga bikomeye ngo nabone yuko zihagije, uriya muntu wabonaga bigoye ngo namenye ko zihagije. Zirahagije, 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 zirahagije. Turagushimiye iby'imbaraga zawe zikoze, turagushimiye iby'imbaraga zawe zikoze. Jehova Nisi, Jehova Shalom, Jehova Rafa, Uwiteka Mana ihoraho, Data wa twese, Mana iteye ubwoba, Umwami w'isi yose. Turagushimiye iby'imbaraga zawe zikoze, kandi iby'imbaraga zawe zikoze turabyemeye, turabyakiriye, turabisingiriye mu izina rya Yesu Kristo umukiza wacu, amen. Urakoze cyane. Dusome ijambo ry'Imana. Imana ibamugisha. Reka dusome ijambo ry'Imana, ubutumwa bwiza ko bwanditswe na Yohana igice cya 15 umurongo wa 16. Yohana ubutumwa bwiza 15 umurongo wa 16. Ubutumwa bwiza ko bwanditswe na Yohana 15 umurongo wa 16. Waravuze ngo simwe mwantoranyije, ahubwo ninjye wabatoranije, kandi mbashyiriraho kugira ngo mugende mwere imbuto, imbuto zanyu zigumeho, kugira ngo icyo muzasaba Data cyose mu izina ryanjye akibahe, amen. Rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo igice cya mbere umurongo wa 14. Rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo igice cya mbere umurongo wa 14. Dusome mu izina rya Yesu. Rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo igice cya mbere umurongo wa 14. Haravuze ngo ikibitsanyo cyiza wabikijwe ukirindishe umwuka wera utubamo, amen.
Nitwa JOSELYNE Mukatete, ndi umukristo wo mu Gatenga. Twishimiye kubana namwe muri iri torero rya Remera. Turashimira by'umwihariko umushumba w'iri torero, akaba ari nawe mushumba w'iparuwase, waduhaye ikaze hano mu rugo. Imana imumugisha. Turashimira worship team ya hano i Remera yateguye iki giterane ku bufatanye n'itorero, mu mazina menshi y'abavugabutumwa bakabona ko ari byiza kubana namwe uyu munsi. Imana ibumugisha. Turashimira abamenya aya makuru mwese, haba amakorari, haba abakristo, umuntu wese wumvisha inkuru z'ibyacu ko tuzatarama uyu munsi akaza kubana natwe. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu. Yesu we, nari mvuze ngo Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu. Asante, murakoze Beura, murabizi ko dukundana cyane. Turi hano, nabonyemo aba Holy Nation hano barimo, turahari kandi na Gatenga twese twaje. Imana ikomeze ishyigikire amaboko yanyu. Hanyuma tuganira aya magambo Yesu yampaye nkimara kumenya ko nzaza kubaganiriza ijambo ry'Imana. Turi mu gitaramo cyo kuramya. Iyo bavuze worship team twumva ubuzima buramya, ariko birantangaza cyane uretse ko bitangiye kugenda bihinduka. Kera twari tuzi ko kuramya ari ukuririmba indirimbo zigenda buhoro. Amfitiye byinshi mu kiganza cyiwe, nyine ukumva kuririmba uturirimbo dutuje, nibyo twita kuramya. Noneho kiraho tuba no mu bigo by'ishuri, twataha twajya mu byari iwacu, barabati reka duhamagara abanyeshuri baze badufashe kuramya. Natwe tukitereshwa uturirimbo tugenda buhoro, ngubwo turabaramye. Ariko kuramya Imana bitandukanye no kuririmba indirimbo za slow. Kuramya Imana biruta indirimbo. Kuramya Imana ni ubuzima. Haleluya. Umuntu ashobora kuramya Imana ataririmbye indirimbo za slow. Hanyuma Yesu yamaye amagambo ngo nyabaganirize, afite intego cyangwa umutwe uvuga ngo ibya Yesu ntibirindishwa impano, birindishwa imbuto. Ntago agakiza bakarindisha impano, bakarindisha imbuto. Hanyuma turi mu kinyejana kirimo kigoye cyane. Ikinyejana cyacu kiragoye cyane, aho twibwira ko iyi impano zibaye nyinshi aba aribwo umuntu afite imbaraga. Aho twibwira ko iyo umuntu aririmba cyane ari umuramyi ufite ijwi ryiza, ari we ukomeye mu bwami bw'Imana. Aho twibwira ko umuntu ubwiriza cyane ari we uzwi mu bwami bw'Imana. Aho twibwira ko umuntu ufite izina rikomeye muri gospel ari we ufite imbaraga mu bwami bw'Imana. Ariko si ibyo, hari utuntu Yesu yamishuriye shaka kubabwira. Abo turi kumwe twese, amen. Mu mutima wo kuramya nk'imwe mu ishami rigize agakiza, umutima wo kuramya nk'imwe mu ishami bigize agakiza, Mwuka yambwiye ngo mu kuramya itorero rishobora kubaho ridafite impano ariko rikabaho rifite imbuto. Mu buzima bwo kuramya cyangwa se mu buzima bwo kuba umuramyi mwiza, birashoboka ko itorero ryabaho ridafite impano, uretse ko Yesu atabyemera, ariko rifite imbuto ryakomeza rikabaho. Kubera iki? Imbuto si ikintu bahaha inaha, ntago ari pome, ntago ari inanasi, si watermelon. Imbuto ni ubuzima Yesu yasize mu isi. Abo turi kumwe, amen. Yo, haleluya, haleluya. Niyo mpamvu agakiza katarindishwa impano, ntago agakiza karindishwa indirimbo, ntago kuramya birindishwa gukora ibiterane bikomeye. No, byaba biciriritse, kuko nyuma y'igiterane imbuto zirakomeza. Icya kabiri, impano zishobora kugira bamwe ziheza, kubera ko twese ntidufite impano. Twese ntituri abahanuzi, Paulo yavuze 9, ariko zishobora kurenga bitewe n'ibyo Umwuka ashaka kuguha. Twese ntitwahanura, twese ntitwabwiriza, twese ntitwaririmba, twese ntitwakwerekwa, twese ntitwavuga mu rurimi rushya, ariko ni ihame, ni itegeko ku mukristo kwera imbuto. Icya gatatu, impano umuntu ashobora kuzigana bigakunda. Sinzi ikigo mu minsi ishize ngo cyaje cyigisha abantu kuvuga indimi.
Nugufata pa ukongeraho o ugashyiraho i ugashyiraho sa ukavuga posi ukavuze mu ndimi. Impano umuntu yasiga. Nshobora kwicara hano nkigana Daniela wo muri Amerika kuririmba. Ndimo ndavuga ngo impano nshobora kwicara hano nkigana kuririmba abanyamerika cyangwa aba South Africa. Ari nacyo kibazo itorero dufite. Turicara tugashaka kuririmba nk'aba South Africa. Ndicara nkashaka kubwiriza nka runaka. Kwigana impano birashoboka, ariko kwigana imbuto ntibibaho. Nta muntu wigana imbuto ngo abishobore. Abaje gusenga twese amen. Munyikirize haleluya. Hashobora kubaho fotokopi y'impano. Umuntu akigana guhanura ariko nta fotokopi y'imbuto ibaho. Umuramyi mwiza rero agwiza imbuto kuruta ukagwiza impano. Afashijwe. Umuramyi mwiza agwiza imbuto. Icyaka n'umwuka bereye amishuri. Yambwiye ngo impano zizamura umuntu ariko imbuto zikamumanura. Nta muntu ndabona bakomeye amashyi kuko yatutswe ntasubize. Ntawe ndabona. Nta muntu ndabona washimiwe ko yihanganye. Ntawe. Ariko iyo twaririmbye tugasatura hano dukomerwa amashyi ngiremera ngo twatwitse. Ibi bintu ni ibintu bibiri bigomba kugendana ku muramyi wese w'ukuri. Impano irakuzamura ariko imbuto ikakumanura ikagukanda. Imbuto ni urugero rwiza rukuminimiza rukakugeza ku gihagararo cya Kristo. Imbuto ni ikintu kikumanura ukaba wakemera ugahinduka tapi. Abakurusha imbaraga bakakugendaho, nabo uzirusha bakakugendaho. Impano zituma amazina azamuka ariko imbuto ziramanura. Niyo mpamvu ibyo bintu bigomba kugendana. Ugomba kugira imbuto. Iri umuramyi mwiza, imbuto zigomba kurusha imbaraga impano. Abaje gusenga twese amen. Hari abahungu bashatse kuzana ibintu by'imitwe mu bintu by'Imana. Imana yabashyizemo bagira ngo nibo bariho, Imana ntacyo yabatwara. N'abahungu baye. Ngo Imana yabagiriye neza ibashyira ku gatuti. Irababwira iti bana banje muzajya murya inyama zasigaye ku rutambiro. Yemwe icyubahiro nzakibaha nta muntu uzatamba mudahari. Ngo babonye ngo abantu bose babakomera amashyi. Bati bega abahungu baye Hofuni na Finehasi. Ngo bikoma mu gituza bati burya turakaze. Ngo bakajya bareba udukobwa twiza twaje kuririmba hano. Karako ndagatahana nkamanuka n'Igisenyi. Bagatamba bakavamo bajya muri rogi. Imana ibona impano mo zirazamuka, imbuto zimanuka. Iravanga icyo nshaka muri bene Eri ntago ari impano, ndabashakamo imbuto. Hari igihe umuntu atinda afite impano agatinda akomerwa amashyi, imbuto zabura, Mwuka Wera akagenda gucogoza akumanura buhoro, itumenye naho unyuze. Iyo igipimo cy'impano kizamuka ku muramyi, kandi ntumbwire ngo uzi guhogoza, ntumbwire ngo nguzi oya, ntumbwire ngo twaje twambaye ngo amashati y'imikara n'amapataro y'imikara ngo n'amakanzu y'imikara ngo ariho utuntu twa vert na rouge. Ngo twateguye igiterane ngo abantu benshi baje, reka. Iyi imbuto zabuze uramanuka, ugenda umanuka buhoro buhoro. Imana ikakubwira ngo ndagushyira ku ikosi kugeza igihe uzamenyera ko impano mu ijuru zidakonta ahubwo hakonta imbuto. Reka mbabwize ukuri, nta muntu uzajya mu ijuru kuko yahanuye cyane, nta muntu uzajya mu ijuru kuko yaririmbye cyane, nta
nta muntu uzajya mu ijuru kuko yabwirije cyane, nta muntu uzajya mu ijuru kuko yeretswe cyane, tuzajya mu ijuru kubera imbuto. hari imfashanyigisho umwuka wera yampaye mu gatabo k'umugenzi. Mukristo na mwizerwa bageze mu isoko mburamumaro, bahageze bataririmba, bahagera batabwiriza, nta nubwo beretswe, nta nubwo bahanuye. Hari ibintu bine ngo bari bafite byatumye mu isoko mburamumaro bahaca neza, nta kibazo bafitanye n'abantu. Icya mbere ngo imyenda yabo bari bambaye ngo yari ifite ukuntu isa, ngo byatumye abo mu iguriro ngo babatumira cyane ntibabakureho amaso, ngo bamwe babitaga abapfapfa, abandi bakagira ngo ni abasazi, ngo abandi bakagira ngo ni abanyamahanga ya kure. Kubera iki? Bababuzemo impano ariko babonamo imbuto. Imbuto zirasakuza kuruta impano. Abaje gusenga twese amen, abaramyi twese haleluya, kuko twaje mu giterane cy'abaramyi, ubu twese turabaramyi, munyikirize haleluya. Icya kabiri ngo batangazwaga n'imyenda yabo, ngo bagatangazwa n'imvugo zabo, ngo kuko abamenyaga ibyo barimo baravuga ngo bari bake cyane, ngo bavugaga ururimi rw'Isiyoni, ngo ariko abaguriraga muri iryo guriro ngo bari ab'isi, ngo nicyo cyatumye aho banyuze mu iguriro ngo abanyaguriro babitaga ab'ururimi rugawa. Nabibabwiye, iyo wera imbuto ntukomerwa amashyi. Ha muntu wera imbuto ukomerwa amashyi, niyo yakomewe ayakomerwa uyu munsi, ejo bakavuga ngo uyu muntu ntari ku isoko. Ariko impano, umuramyi mwiza arwana no kwera imbuto kuruta kugira impano nyinshi. Icya gatatu ngo icyashegeshe aba muri iryo soko ngo nuko abagenzi baho batitaga ku bintu byabo byose, ngo ntibakundaga no kubireba, ngo babahamagaraga ngo bagure bakifuka mu matwi, ngo barababaza ngo muragura iki muri iri soko ko ibintu byose birimo. Iyo umuntu afite imbuto hari ibintu adahaha. Twese haleluya. Iyo ufite imbuto hari ibintu udahaha mu isoko mburamumaro. Ngo barababajije ngo mwizerwa nawe mu Kristo murahaha iki muri iri soko? Barabwira ngo twe nta kindi duhaha, turahaha ukuri, turahaha ukuri. Ngo bumvishe urusaku rubaye rwinshi, ngo bumva abo mu isoko ry'imburamumaro bashaka kubarusha imbaraga, ngo bakajya bishyira intoki mu matwi bakavuga ngo twebwe twera imbuto, turashaka gukomeza kujya mu rurembo Siyoni. Abanyumvise twese amen. Yesu yabwiye abigishwa be 12 baricaranye, arababwiye ngo simwe mwantoranije, ahubwo ninjye wabatoranije kugira ngo imbuto zanyu zigumeho. Simwe mwantoranyije, ahubwo ninjye wabatoranije kugira ngo kuririmba bigumeho. Munyikirize n'abakunze, kugira ngo guhanura bigumeho, kubwiriza bigumeho. Ninjye nabatoranije, mbashiriraho hano kugira ngo mwere imbuto, kandi imbuto zanyu zigire gute? Zigumeho. Pawulo abwiye Timoteyo ngo ndashaka kwihuta kugira ngo iminota nyicunguze, umuyobozi wa gahunda akomeze n'abaririmbyi baturirimbire. Yabwiye Timoteyo, arambwira ati Timoteyo mwana wanje, hari icyo nshaka kukubwira. Ndabizi ko ufite impano, ariko izo mpano zawe zizagira agaciro, zizagira value, zizatinda ari uko uzirindishije umwuka wera. Reka mbabwire ukuri, niba ushaka kuramba ku isoko rya Yesu, gwiza imbuto kurusha kugwiza impano. Beura, niba mushaka kuguma ku isoko rya Yesu, nimugwiza imbuto kuruta uko mwagwiza impano. Impano zigira abasimbura, ariko imbuto nta umuntu uzisimbura. Umuntu araza agahitinga, tugashaka abahashi ngo korari zacu zamamare, tukavuga tuti nuhe mukobwa waza hano akajya Remera yose akayititiza, akaza akadutitiza umwaka umwe, akadutitiza 2, akadutitiza 3. Kuwa kane ugashaka imbuto ukumva ngo yaseseye ahantu.
abarokore rero icyo bakundira muhita mubivuga, mumwihanganira umwaka umwe, 2, 3, 4 arimo arasatura. Kwa gatanu mutuzi ko twamubonye Gisenyi yambaye shushu A shushu B, kubera ko ikinyejana cyacu gidusaba gusirimuka. Umanukana impano i Kigali ukayijyana i Gisenyi, imbuto ukazisiga muri chambrette yawe. Ijwi urarigendana ku buryo umuntu agutunguye ngo ririmba waririmba, byina wabyina, sirimba wasirimba, ariko imbuto ukazisiga mu rugo. Iyo mpamvu atari igitangaza kubona umuntu wambaye ubusa ku mazi yavuye hano ku cyumweru yatendeje yabyinnye icyuya cyaje, ariko imbuto akazisiga kuri uru ruhimbi. Torero, Yesu yambwiye ngo arashaka imbuto kuruta impano. Ayo mashini bara ya Yesu tuyakome twese. Arashaka imbuto. Nta n'ibindi bintu umwuka wera ari kudiringa namwe ntabyo. Si ikibazo cy'amafaranga, si ikibazo cy'ibiterane biryoshye, rwose muri kugerageza, ariko umwuka wera ari gushaka imbuto. Ntago babirindisha impano, babirindisha imbuto. Noneho Joseline ibintu azanye hano twari tuzi ko agiye gutera wahambana ati, niba mushaka kurama ku isoko mwabaramye mwe harya mwitwa abandi, ni worship team Doremera nibyo. Niba mushaka kuba baramye beza bazatinda kuri iri soko, mugatinda kuri uru ruhimbi. Niba twarikanze izi esikariye, hari ukuntu ukazamuka ukagira ngo wazamutse no mu mpano, ukazamuka no mu mbuto. Izi esikariye sinzi ikintu kizibaho, ariko ntago ari mwe nabo muri Amerika y'Amajyepfo. Imbuto nizo Yesu ashaka kugira ngo impano igire agaciro. Hari imbuto Paulo yavuze, ariko ndavuga nkeya muzo Yesu yampishuriye kugira ngo twongere twumva abaririmbyi. Imbuto ya mbere irindishwa impano. Imbuto ya mbere irindishwa impano ni imbuto yitwa ingeso nziza. Paulo yaravuze ngo mugire ingeso nziza hagati y'abakira n'abarimbuka. Abwira abakorinto ababwira ngo muri impumuro nziza hagati y'abakira n'abarimbuka. Ni igitangaza kubona umurokore ufite ingeso nziza. Ni igitangaza. Imbuto ya kabiri irinda ibyo dukora, irinda impano, irinda bya bintu byose dukorera mu nzu y'Imana, ni urubuto rwitwa kwizera. Kwizera, Paulo yandikira Abaheburayo yarabivuze. Kwizera, yaravuze ngo kwizera ni ukumenya neza ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba, ngo niko kuduhamiriza ko ibyo tutabona ari iby'ukuri kandi bizasohora. Abanyumvise twese amen. Iyi ntwaro yitwa kwizera irinda impano zose. Icya gatatu ni amasengesho. Amasengesho, umuramyi udasenga, wowe ntago nzi icyo namuvugaho, ni ukuri. Umuramyi udasenga, ni nko kugenda n'imbunda itarimo amasasu. Ni ukuri, ni ugutera abadayimoni ubwoba gusa ngo ufite imbunda, ariko biraho gusa amasasu. Umuramyi udasenga ameze nk'umukristo cyangwa se umusirikare utwaye imbunda itarimo isasu na rimwe. Bene Sikewa, ntago nava hano ntabavuze. Bene Sikewa ngo bari bafite impano yo kuvuga. Ngo bagera ahantu hari umuntu urwaye abadayimoni benshi. Ngo bari barihimbiye business yo gukora ibintu nk'ibyo Paulo yakoraga. Barabati natwe tugiye kuhatwika hashya. Paulo saturusha iki? Ngo bahinguka ku muntu urwaye abadayimoni benshi. Ngo baracyabati mu izina rya Yesu. Uwo Paulo avuga turakwirukanye mu izina rya Yesu. Uwo Paulo avuga turakwirukanye. Ayiwe, dayimoni arabareba arababwira ngo Paulo ndamuzi na Yesu ndamuzi, mwe muri bande? Umukristo udasenga ameze nk'umusirikare yaba yitwaje intwari itagira isasu na rimwe.
dayimoni yaguciye mu ryaha arakurasa kandi akakurasa mu cyico. Bibiliya avuga ngo nuko abadayimoni ngo barabafata ngo babashwanyagurizaho imyenda yabo kubera bavugaga ibintu bidaherekejwe n'amasengesho. Indirimbo zacu, ivuga butumwa ryacu bizagira imbaraga kuko twasenze. Abanyumvise twese amen. Gusenga birinda impano, birinda imbuto, birabirinda gusenga. Icya kane, ni ubuhamya bwiza. Tandukanye ingeso nziza, umuntu ashobora kugira ingeso nziza akaba wa muntu nyine babandi twitaga mu kinyarwanda abo twita imfura. Ubuhamya bwiza bukavaringa imbuto. Haleluya. Abo turi kumwe, haleluya. Ubuhamya bwiza, mwanditsi w'imigani yaravuze ngo kuvugwa neza biruta amavuta y'igiciro 5. Imana irashaka ko wubaka ubuhamya bwiza. Ubuhamya bwiza uburenze ku ndirimbo. Abo turi kumwe, amen. Ubuhamya bwiza beura, ubuhamya bwiza bugereke ku ndirimbo ariko ubuhamya bwiza erayo nomwe ubuhamya bwiza. Haleluya. Ndimo ndabwiriza buhoro kuko ndashaka ko Yesu anshyigikira, ariko ndanasoje kandi ndasoje. Umugabo witwa Stefano ntiyaririmbaga, Stefano ntiyabwirizaga, Stefano mu mpano Paulo yavuze. Icyakora ngo yari umugabo witonda, ngo w'amagambo make, ariko ufite ubuhamya bwiza. Mu rupfu rwe narasomye ndatangara ngo barimo baramutera amabuye, ngo yubuye amaso abona Yesu iburyo bw'Imana. Haleluya. Ubuhamya bwiza, ngo yari umugabo ufite ubuhamya bwiza. Babwire torero, ubuhamya bwiza buravuga cyane kuruta impano. Ubuhamya bwiza bushobora kugutambutsa ahantu udashobora kwitambutsa. Imana ishimwe cyane. Umugore Elisa yaramubajije ngo ufite iki? Ati mfite utuvuta duke mu mperezo kandi abana banjye barabatwaye. Ariko umugabo wanjye yari afite ubuhamya bwiza. None wansabira Imana ikangirira imbabazi, abana banjye ntibabajyane kubagira abanyagano. Imana ishingira ku buhamya bwiza bw'uyu mugore n'umugabo we. Ngo amavuta bayashyira mu bicupa, mu bigega, ahantu hose ngo yagiye atonyangiriza. Amavuta yaritabye kubera ubuhamya bwiza. Imana ikeneye ubuhamya bwiza kuruta impano nyinshi. Abo turi kumwe twese, amen. Munyikirize twese, haleluya. Cya gatandatu ni ugusoma ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana rikavaringa impano zose. Ijambo ry'Imana, gusoma ijambo ry'Imana. Umuntu udasoma ijambo ry'Imana we sinzi uko ndi bumugereranye. Ijambo ry'Imana, ubuzima bwose bw'ibintu tubamo fondasiyo yabyo ni ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana. Kandi gusoma ijambo ry'Imana ntibisaba protokole ngo uvuge ngo ubwo runaka hari ni uri buninsomere. Oya, Paulo yandikira Timoteyo yaramubwiye ngo ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana. Ndafashijwe. Ngo kandi bigira umumaro wo kwigisha umuntu, pasiteri adahari, umudiyakoni adahari, nta protokole n'imwe ihari, hari protokole y'ijuru gusa. Ngo ibyanditswe byera bigira umumaro wo kwigisha umuntu, ngo bikamuhana, bikamubuza mu korogo. Ibyanditswe byera ni umwarimu mwiza utuma ujya mu isoko guhaha ukamenya ibyo uri buhahe. Ibyanditswe byera ni umwarimu mwiza utuma wicara mu kabari ukamenya ibyo uri bumwe n'ibyo utanywa. Haleluya. Ibyanditswe byera bigira umumaro wo kwigisha umuntu. Ibyanditswe byera byigisha umuntu we bigatandukanya byari na fanta. Ibyanditswe byera ntibikeneye ngo umushumba guhugure ngo urabona ngo ibi bintu aya ni amabwiriza y'itorero cyangwa se y'idini, ariko amahame y'umwuka ari hano. Bigira umumaro wo kwigisha umuntu. Oh, haleluya. Byanditswe byera ntibikenera dirija ngo abahari.
ubwabyo birihagije ngo biguhereze imbaraga zo guhagarara ku gihagararo cya Kristo. Ubu uri umuntu ushyitse rwose. Ndabona mwe muranyumva. Haleluya. Jambo ry'Imana. Reka nsoreze ku magambo Yesu yabwiye Satani asoje amasengesho y'iminsi 40. Icyo gihe nta ndirimbo zakoze, nta n'ubuhanuzi Yesu yari afite ijambo gusa. Ngo yaramwegerera aramubwira ngo none ndabizi ko uri umwana w'Imana kandi urashonje, fatira ibuye urihindura umutsima. Ngo Yesu aramureba arambwira ngo Satani we, handitswe ngo umuntu ntatungwa n'umutsima gusa, ahubwo atungwa n'amagambo yose. Hari ibintu uzanesha utahanuye, hari ibintu uzanesha utaririmbye, hari ibintu uzanesha utahanuriwe, hari ibintu uzanesha uteretswe, ubinesha kubera ijambo ry'Imana. Kandi umuramyi mwiza ntiyicara mwiterano nk'utegereje kumva umuhanuzi. Icyo gihe uba uhindutse nk'uraguza. Umuramyi mwiza ni uwicara mu iterano ategereje kumva icyo Imana imubwira mu ijambo ry'Imana. Kubera ko Imana iruta ubuhanuzi, Imana iruta abahanuzi. Amubwira icya kabiri, arambwira ngo ndabizi ko uri umwana w'Imana, tuzamukane ku gasongero. Ngamushyira ahantu ku gasongero, ngamwereka ubwiza bwa Yerusalemu, ngamwereka ibintu byose byiza. Arambwira ngo nushyira amavi hasi ukandamya, ndakugabira ubwami bwose bw'isi, ndabuguhereza narabugabanya. Yesu aramubwira ngo yewe Satani we, ndakuzi, haranditswe ngo ntukagire ikindi kintu cyose upfukamira. Amavi yawe ntazagira ikindi kintu apfukamira, ujye wubaha Uwiteka Imana yawe gusa. Cya gatatu, ngamujyana ngo hejuru y'urusengero. Hejuru y'urusengero burya ni ku gatuti. Arambwira ati ndaguha izina rikomeye, bajye bagukomera amashyi nibaguhamagara ngo ugiye kubwiriza, induru zijya zivuga. Ariko kandi nanone unyubahe unkorere. Yesu aramubwira ngo nubwo ADPR itankomera amashyi, imbaraga zanjye ntiziri mu mashyi bazama, imbaraga zanjye ziri mu gucungura itorero. Reka mbabwize ukuri, amashyi tubakomera hano azabatera ubworo. Ngo nabonye amashyi amera nk'amata. Nabonye amashyi amera nk'amata. Umuntu wanyweye amata menshi yayabuze atangira kurwara ubworo. Kandi icyo makundira murayadukomera we, mwaka wa mbere mukayakoma, wa kabiri mukayakoma, ejo hahaguruka abandi mugahita mudukuraho, mugahita duhita tuba ababensheri. Mutireka reka ruriya ntago kigezweho, ubu hagezweho runaka shawe. Amashyi y'abantu atera ubworo, ariko kwemerwa na Yesu ndafashishwe. Beuri savo azizindi kora, erayoni savo asasabati. Yo, ariko abubaha Imana bazahoraho iteka ryose. Mose yavuyeho haza Yosuwa. Yosuwa aragenda haza abacamanza bavaho haza abahanuzi bavaho haza Yesu. Nta muntu uhoraho. Nta muntu uhoraho. Ariko abizera Yesu bazagumaho. Ndafashishwe. Nta muvugabutumwa uhoraho. Ba Pawulo baragiye, ubu nitwe tubirimo. Petero yabwirije umunsi umwe hihana abantu 3,000. Evangelist ukomeye cyane, ubwiriza hakihana abantu 3,000. Sinzi ko hari abahundi. Abo bose baciyeho igihe kirabatwara. Ariko uwizera umwana w'Imana azahora. Niyo mpamvu imbuto kubera zidakomerwa amashyi kenshi
nta mugore uzagukomera amashyi kuko waciye bugufi kandi yagusuzuguye. Hawe perezida wa korali, nta muntu wagukomera amashyi kandi bagusuzuguye. Kubera ko dukunda icyubahiro nuko impano zacu zizamuka, iteka twumva twakomerwa amashyi ko tubikora neza vraiment, tukabivuga no mu cyongereza congratulation, felicitation. No, ibyo amatwi y'umubiri nibyo ahora ashaka kumva. Felicitation, mwariribye neza, congratulation, mwahatwitse, yego mwari mwambaye neza, mwarushije bantuza kubera umwuka wa competition waje. Mwarushije bantuza baradupfunyikiye. Bahora muri ibyo bati buriya ubwo ntuzi yavuye hano na runaka aradupfunyikira. Nuko amatwi y'umubiri ahora ashaka kumva za congratulation gusa. Congratulation, wabikoze neza, wabwirije neza. Ariko umwuka iyo yaje mu gihande cy'imbuto arakubwira ngo manuka. Si wowe watwitse, si wowe waririmbye, si wowe wabwirije, si wowe wahanuye, si wowe, ni Yesu muri wowe. Reka nsoze navuga Yesu nkageze ejo, kandi ndabona mushaka nk'abantu bashaka kumwumva. Ndabona ibintu bya Yesu biri ku isoko, uzi ukuntu muri kundeba. Ariko reka nsoze ukuri. Musore, nta muntu uzagukomera amashyi waragiye muri gym ufite imbaraga uvuga uti nagukubita ikofe rimwe ugahita urangira. Ariko imbuto zifata amaboko yakoze gym zikayahonda. Imbuto zifata umuntu wize karate na kungufu zigutera umugeri. Imbuto zikagufata zikakumanura, zikakujyana hasi, ukamureba igihagararo, ukamureba isura, ukamureba. Mwuka wera akakubwira ati wibeshye se, subizayo iyo nkota, subizayo. Imbuto zikakumanura, zigenda zikumanura. Urebe ukuntu imbuto ari nziza. Abasirikare ngo baje gufata Yesu, ngo bamusanze mu gashyamba avuye kwisengera. Baramufata, ariko mbere yuko bamugeraho ngo bakajya basubira inyuma, ngo kubera ubwiza bwa Yesu, ngo bakajya basubira inyuma. Yesu akababwira ati nimuze mundebe ndahari. Imbuto zikabahamagara ziti nimuze namwe muri mubo nzacungura, nimuze. Imbuto zifata Imana, Kristo yari Imana, ziramuminimiza, ziramumanura, ariyoroshya. Baramufata, bamukuramo ikanzu, yambara ubusa. Imbuto yabwiye Petero, yambwiye ngo iyo nshaka gusaba data ingabo nari kumusaba legiyoni, yari kohereza ingabo zitari isinaha zikaza kundwanirira. Ariko kubera imbuto ziruta impano, kanihangane mbahereza amaboko bamfate. Bamukuramo ikanzu ari Imana, yirirwa yambaye ubusa amasaha 3 ku musaraba. Abahisi n'abagenzi baramuvuma. Mbabwiza ukuri, imbuto ntizizamura umuntu, imbuto ziramumanura. Imana ibaha umugisha. Nari mvuze ngo Imana ibaha umugisha. Genda utangire ukora uwo mukoro, nusanga teremusi umukozi yayimennye, ye kukumanura amavuta y'indirimbo waririmbye zose. Hari ikintu kimwe nabonye, hari igihe abo tubana nabo baruhuka kuko tudahari. Ubu hari abatantindira kufata Imana ishimwe naragera mu rugo. Kubera kuza usatura, tuzajya mu ijuru. Yakureba kuri televiziyo, dore ko igikinyejana cyacu kiyihuta. Ubu bari kubareba mwese mu rugo kuri televiziyo. Avuga ati nataharanyica, ifoke ntiri mu mwanya wayo, igikombe umwana yakimanuye firiya, icyo yajyanye mu kabati, icyo yajyanye munsi y'igitanda, indirimbo zose muhita muzita ku mafoke. Avuga ati Imana ishimwe nagaraza. Ariko imbuto zirakumanura, zikakurindana na za ndirimbo waririmbye,
zikakujyana na bwa buhanuzi, zikaguhindura umwana w'Imana wenyewe. Nari mvuze ngo Imana idushoboze kwera imbuto nyinshi. Reka dukomere Imana amashyi tuyishimire kubwira ijambo ryayo. Amashyi menshi kwa Yesu, amashyi menshi kwa Yesu. Imana ihimbazwe cyane. Yesu arashaka ko twera imbuto muri iki giterane. Arashaka ko biduhindurukira umukoro, kugira ngo impano z'Imana zirindwe n'imbuto, zirindwe n'ijambo ry'Imana, zirindwe no kwizera, zirindwe no kwihangana no kugira ibyiringiro muri Kristo Yesu. Duhomeka amaso yacu dusenge. Isi ishobora kugukomera amashyi imyaka 2, 3, 5 kuko ufite iby'isi ishaka, kandi hari kirimo kuntera ubwoba. Ndabona icyitwa ubutumwa bwiza abantu bari kugikinamo komedi. Umuntu aricara rwose agakina komedi muri Bibiliya, agakina komedi mu ndirimbo za gospel, ukabona yaryohewe pe, ariko nta muntu uzigana imbuto, nta muntu uzigana kwihangana, nta muntu uzigana urukundo, nta muntu wabikinamo komedi ngo abishobore. Niyo utabishoboye abadayimoni baragutamaza. Nta muntu wakigana urubuto rwitwa kwirinda. Ari aho banywera inzoga ntazinywe, ari aho basambana ntasambane. Nta muntu wabyigana uretse Yesu ubishoboza umuntu. Yesu yambwiye inyuma yo kuramya no guhimbaza no kuririmba indirimbo nyinshi no kubwiriza cyane no guhanura n'izindi mpano zose Imana yatanze mu itorero, arambwira ngo tubirindishe umwuka wera, kugira ngo imbuto n'impano byacu birindirwe muri Kristo Yesu. Birashoboka ko wumva ushaka impano z'Imana, ushaka kuba umuramyi, ushaka kuririmba, ushaka kubwiriza, ushaka guhanura. Impano z'Imana ni nyinshi, ariko utaragwiza imbuto muri Kristo Yesu. Ahari se nturanakizwa ngo wizere Yesu umwami n'umukiza. Aya makuru n'ubwa mbere uyumvise, uzamura ikiganza cyawe ubwire Yesu ngo Yesu, ndabishaka kwera imbuto zikwiriye abihanye. Ndashaka kuba umuramyi ariko ufite imbuto. Ndashaka kuba umuramyi wirinda. Ndashaka kuba umuramyi wicara mu bakobanyi simba umukobanyi, wicara mu basambanyi sinsambane, wicara mu banyamoko simba umunyamoko. Ndashaka kuba umuramyi mwiza wujuje indangagaciro z'ubwami bw'Imana, kuko namenye ko Satani yandihana impano ariko imbuto ntiyazishobora. Uzamura ikiganza cyawe ubwire Imana ngo Mana, ndashaka kuba umwana wawe, ndashaka kukwakira, ndashaka kwegerezwa intebe y'ubuntu, ndashaka kwera imbuto z'abana b'Imana, ndashaka kugendana na Yesu ndi cyaremwe gishya. Uzamura ikiganza cyawe inshuti yanjye, kandi rwose Yesu arabigushoboza nkuko natwe abidushoboza. Arabigushoboza kubaho udasambana, arabigushoboza kubaho utiba, arabigushoboza kubaho utanywa ibiyobyabwenge, arabigushoboza, azabigushoboza nkuko natwe abidushoboza, kandi n'Imana azaziguha. Ariko harabanza ngaguhe kwera imbuto, arashaka ngo abanze kuguha kuba umwana w'Imana. Uzamura ikiganza cyawe. Nabonye hari abantu bazamuye ibiganza, protokole mubafashe mubazane. Reka twinginge kuko icyubahiro cy'Imana ni cyawe. Uhaguruke buhoro buhoro uze hano. Abazamuye ibiganza nababonye, hari n'abari hejuru ndi kubabona keretse niba ari abana, ariko niba harimo abantu bakuru mutera intambwe muze hano. Yesu arashaka ko mwera imbuto nyinshi, kandi imbuto zanyu zikagumaho. Nibwo indirimbo turirimba zizagira agaciro, nibwo ubuhanuzi twahanuye buzagira agaciro. Iminsi tuzamarana na Yesu izagira imbaraga, izagira agaciro mu bwami bw'Imana. Yo, Imana ibaha umugisha. Turakomera Imana amashyi mwese murimo muraza. Tera intambwe ubwire Yesu ngo ndashaka kuva mu byaha, ndashaka kuva mu isi y'ibyaha, ndashaka kuba icyaremwe gishya, ndashaka kuba umwana w'Imana. Uyu mugoroba Imana ikubyare uhinduke icyaremwe gishya. Imana iguha umugisha. Ni ufite imbaraga ziha. Barimo baraza rwose, mutera intambwe muze kwizera Yesu ntibikoze isoni. Zigakiza. Karibu turagutegereje nawe, Yesu araguha imbaraga. Yanyishu. Hagira umucuranzi wa piano uza hano umwe gusa. Nenda yose. Ngwino nawe niba uri kuza turakwakira mu izina rya Yesu. Mama, ngwino Yesu agufashe kwera imbuto nyinshi. Ngwino musore mwiza, iki kinyejana ntiwagishobora utari kumwe na Yesu. Nasaga n'uwapfuye
mu mutima. Turagutegereje nawe, ngwino, ntago twihuta. Ngwino Yesu akugira igiti cyera imbuto nyinshi cyane. Ngwino Yesu akwambika umwambaro wo gukiranuka. Mwami yatwishyuriye ya myenda yose, kandi yambabariye ibyaha. Atuma twakira umushumba unyegereye asengere abantu b'Imana, abatuza amagambo y'agakiza. Kadusenga Imana. Imana data wa twese, mu izina rya Yesu turagushimiye. Tugushimiye ijambo ryawe tumaze kumva muri uyu mugoroba. Tugushimiye ku bw'aba bafashe icyemezo mu mitima yabo, bakaza bagapfukama imbere yawe mwami Yesu. Turabasengeye ngo wabarire ibyaha byabo, wongere ubezeshe ijambo ryawe. Bagize icyifuzo cyiza, bafashe icyemezo mu mitima cyo guhindukirira ijambo ryawe no kukwizera, ngo babere umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo. Turabasengeye mu izina rya Yesu, babarire mwami ibyaha byose bakoze, bagendeye mu mwijima, bakora ibidakwiriye. Ariko turagushimiye, ijambo ryawe ribabereye umucyo umurika mu mitima. Uyu mwanya barakwizeye, natwe turabasengeye mu izina rya Yesu. Kandi uhereye none ubwo bafashe icyemezo, wandika amazina yabo mu gitabo cy'ubugingo. Uhereye none mwami, ntibazongere gusubira inyuma ukundi. Tubasabiye imbaraga z'Umwuka Wera, tubasabiye kuzera imbuto zikwiriye abihannye. Turagushimiye mwami wacu ko wumvise gusenga no kwinginga. Byose tubyambaje Imana data mu izina rya Yesu. Amena, amena. Muhaguruke, muhaguruke mukurikire uriya mudiyakoni abafasha. Reka ninginga itorero ryose kubw'icyubahiro cy'Imana mugomba. Duhaguruke tubwire Yesu ngo dushoboze kwera imbuto. Indirimbo turirimba tuzigerekeho imbuto, ivugabutumwa dukora turishyireho imbuto. Kandi nk'uko twabibonye, imbuto ntizizamura umuntu, ahubwo imbuto ziramworoshya, zimushyira ku gihagararo cya Kristo. Nubona udakomerwa amashyi ntuzagirana ikibazo na Yesu. Nubona utamenyekanye ntuzagirana ikibazo na Yesu. Uzagirana ikibazo na Yesu ubona nta mbuto ufite. Kuko Yesu yaravuze ngo igiti cyose kitera imbuto data azakirandura, ariko igiti cyera imbuto data azakyaganyaho amahake. Haleluya, ndafashijwe. Haleluya. Imana izatangarira ibona uri umugore witoza guca bugufi umanuka. Imana ntizatangazwa no kuririmba cyane. Imana ntizatangazwa no kubwiriza cyane. Imana izatangazwa no kukubona uri ahantu usabwa gusambana, ariko ukahava uri umugabo nyamugabo wo guhamya ibya Yesu. Izakubona uri umusore mwiza uri ahantu muri yanduruwa usabwa gukora icyaha, ariko ukahava uri intwari ya Yesu. Izahatangara uri umugabo mwiza uhagaze ahantu ugomba gufata ibyemezo rimwe na rimwe, ariko ukahava unesheje. Imana itugwizeho imbuto, Umwuka Wera tugwizeho imbuto kugira ngo zikavaringa impano zacu. Reka isengesho ndisenge, kandi ibyo mbasabira nibyo nanjye nisabira mu izina rya Yesu. Mana, mu izina rya Yesu, ijambo ryawe ryavuze ngo simwe mwantoranije, ahubwo ninjye nabatoranije kugira ngo mugende mwera imbuto, kandi imbuto zanyu zigumeho. Haleluya. Mwuka Wera yambwiye ngo impano zidukomera amashyi, impano zituma abantu batwubaha, impano zituma tuba abantu bari celebre, impano zituma tuba abantu bazwi, impano zituma dutera abantu ubwoba. Ariko imbuto zituma duca bugufi tukamanuka ku gihagararo cya Kristo, tukagera aho Yesu ashaka. Ntabwo isi izatangazwa nuko dufite impano nyinshi, isi izatangazwa nuko dufite imbuto nyinshi.
kuko nasanze Satani ashobora kwigana impano ariko imbuto ntiyazishobora. Muri iri teraniro, muri iki giterane cya worship team, turasaba Yesu ngo atugwizeho imbuto. Turasaba Yesu ngo imbuto zirinde indirimbo twaririmbye. Turasaba Yesu ngo imbuto zirinde ubuhanuzi twahanuye. Turasaba Yesu ngo imbuto zirinde ivugabutumwa twakoze. Turasaba Yesu ngo imbuto zirinde imirimo dukorera mu itorero. Turasaba Yesu ngo imbuto zirinde ikintu cyose. Wela zelewe kose bere bonia foster. Isi ntiteze kudukomera amashyi kuko dufite impano nyinshi. Nta nubwo Satani tuzamutera ubwoba kuko dufite impano. Tugwizeho imbuto mwami. Duhinduka abaramyi bafite imbuto, tudafite amajwi gusa ahubwo dufite imbuto. Urakoze ma. Bidushobose tuzaba mu isi y'abasambana tudasambana, tuzaba mu isi y'abatinganyi tutabikora, tuzaba mu isi y'abasinzi tudasinda, tuzaba mu isi y'abesikoro tutarabajura, kubera ko dufite imbuto, dufite umutima wa Yesu. Urakoze Mana, urakoze Mana. Icyatumye abakera banesha si uko bari bafite impano, ahubwo bari bafite imbuto. Icyatumye ba Yosefu bahinduka intwari zo kwizera si impano bari bafite, ahubwo bari bafite imbuto. Icyatumye ba Danieli badapfukamira ikigirwamana bemera ko babajugunya no mu muriro abandi bakajya mu ntare si uko bari bafite impano, ahubwo bari bafite imbuto. Abantu bafite imbuto nibo bakenewe muri iki kinyejana. Urakoze Mana kubidushoboje. Urakoze Mana kubidushoboje. Reka dukugomera amashyi Mana menshi twishimira kari Imana idushoboza. Ababyeyi bavugiriza Imana impundu tuyishimire kari Imana idushoboje, ari Imana idushoboje.